Imana data na mwana na roho mutagatifu inema mwami wacu Yesu Kristo n'urukundo rw'Imana data n'ubusabane kuri roho mutagatifu bihorane namwe Yesu Kristo akuzwe Yesu Kristo akuzwe mukorera abaririmbira bivuze uyu munsi mukuru no w'iki Nishimiye iki? Iki? Umunsi mukuru w'iki nyine? Wa mutagatifu Tereza w'umwana Yesu. Ukabona ahuriranyewe n'uko twishimiye ko tunashoje n'igihembwe cya mbere cy'umwaka. Si byo? Ngo turaza kwishima birenze mu kandi tubona dirote twabaye aba mbere twese nibyo bidushimisha kurenzaho amasomo atagatifu rero turi buzirikane ari byo umunyeshuri ari busome n'ivanjiri ndi busome nabwo turi bwumve ingero z'abantu babiri baba baranzwe n'ibyishimo isomo rya mbere turi bwumve Ana wabundi wabonye akana kavuye kure nimba yuko navuga ukuntu ashimira Imana nyine ko nawe yamuhaye urubyaro Je tukumva na Maria mu ivanjiri na washimira Imana mu ndirimbo mu gisengezo ari buvuge kubera ko nawe Imana yamukoreye ibitangaza. Natwe rero gushimira Imana cyangwa se kwishima ntibihagije gusa ngo tubyine tugire gute no kujya dushimira Imana kuko byose niyo ibidushoboza kuba turangije umwaka igihembwe cya mbere turi bazima twaratsinze tumeze gute na gute ni Imana ubwayo tugomba kujya tuzamura ijwi twishimira rero yo kumva ijambo ry'Imana no gutura kino gitambo tubanza twereke Nyagasani bituza kumutunganira kandi tunaye musabire imbabazi nemereye imbere y'Imana ishobora byose kuko nacumuye rwose mu byo natekereje mu byo navuze no mu byo nakoze umujyo nirengagije gutunganya koko nacumuye rwose icyo gituma ninginga Mariya mutagatifu murikira iteka n'abamarayika bose n'abatagatifu bose namwe bavandimwe musabire kuri Nyagasani Imana yacu Imana ishobora byose nitubabaye dukize ibyaha byacu maze izatugeze mu bugingo bw'iteka Thank you.
ささにとわわりれ。やがさにとわわりれ。やがさにとわわりれ。やがさにとわわりれ。Amaze kumucuza aramuzamukana hamwe n'ikimasa cy'imyaka itatu inshuro y'ifu y'ingano n'uruhago rw'uruhu rurimo divayi amwinjiza mu ngoro y'Uhoraho Isiro kandi umwana yari akiri muto batamba cya kimasa maze umwana bamushyira Heli Ana ati umbabarire shobuja uhorane ubugingo shobuja ni njye wa mugore wari uri iruhande rwawe ahangaha nsenga Uhoraho uyu mwana niwe nasabaga none Uhoraho yampaye icyo namusabye nanjye ndamumuhaye yeguri Uhoraho ubuzima bwe bwose nuko bunamira Uhoraho ahongaho Ana arasenga ati umutima wanjye uhimbariwe muri Uhoraho n'ubwe marare bwanjye mbukesha Imana yanjye ntinyutse kwihimura abanzi banjye nejerejwe n'uko abatsinze ijambo ry'Imana Nyagasani Yesu nabane namwe amagambo yo mu ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Luka nuko Mariya nawe aravuga ati umutima wanjye urasingiza nyagasani kandi uhimbajwe n'Imana umukiza wanjye kuko yibutse umuja utavugwaga rwose kuva amasekuruza yose azanyita umuhire ushobora byose yankoreye ibitangaza izina rye ni ritagatifu impuhwe ze zisesekarizwa abamutinya mu bihe byose yagaragaje ububasha bw'amaboko ye atatanya abantu birata yahanandiye abakomeye abakura ku ntebe zabo maze akuzwa ari intamenyekana abashonje babwirije ibintu abakunga basezerera amara amasa yagobotse Israheli umugaragu we bityo yibuka impuhwe ze nk'uko yari yarabibwiye abakurambere bacu abigira Aburahamu n'urubyaro rwe iteka nuko Mariya yamanye na Elizabeti nk'amezi atatu abona gutaha iyo ni ivanjiri ntagatifu Yesu Kristo akuzwe
nkuko rero twatangiye tubyumva mu ndirimbo abaririmbyi bacu baturirimbiye, dufite ibyishimo kandi nkuko mwabivuze, icya mbere ni uko turi guturira hamwe igitambo cy'Ukarisitiya ari ryo sengesho rikwiye gutuma ayandi yose. Icya kabiri rero ni uko turi no gusoza igihembwe cya mbere cy'umwaka w'amasomo 2023-2024, ndetse icya gatatu no guhimbaza Mutagatifu Tereza umurinzi w'iri shuri ryacu cyangwa se ibigori neza nari ababyeyi babara neza n'abana babo. Ati nanjye mu rugo rwanyu muzagira ibyishimo byinshi, muzamererwa neza, ejo hanyu hazamera neza. Yezu Kristo akwiye. Si ibyo gusa reba tubwirwa n'abacu bihariye, ahubwo hari n'igihe nubwo nabo babwirijwe n'Imana, n'Imana ubwayo nayo twigaragariza ikaza kudukebura cyangwa tukadukorerana. Nuko batinda kubyara ntiyahera akabona urubyaro, ariko kuko yari afite undi mugore wa kabiri, uwo mugore wa kabiri nyine we aza kugirwa umugisha arabyara. Ana rero akamutwereka nk'umuntu wari inyangamugayo, umubyeyi mwiza, witondaga, wasengaga, yewe ibyo byavuze no kubura urubyaro yari afite. None yahoraga imbere y'Imana ayisaba akana, ariko nayo azahita guhora yitwa mugeni imyaka 100 nawe yituma amasana kubera ko n'uwo mwene wabo wari yarashatse umugabo we ntabwo yamubonaga neza, yasaga n'umuryanira inzara, asa n'umukwena, asa n'umuseka n'ibindi bitandukanye. Ariko si ibyo gusa, ni umutoki yahuge n'umuntu nyine atabyaraga yabaga yagwiriwe n'ishyano, baramunenaga bakamusebya bakamutoteza n'ibindi byinshi bigeretse. ariko wana bakamutera nk'umurindi wasenga nk'uko nabivuze, kari azi ko byose bituruka ku Mana kandi bigatangwa n'Imana, ariyo mpamvu yahoraga mu isengero buri gihe kuri ya muhereza bitambo iheri twumvishe buri gihe agora azamura isengesho rye ati Mana Mana unyumve, nanjye uzambura urubyaro, nanjye uzambura urubyaro. Igero kiza kugera nk'uko ibitabo cyambere cyasomeye kibivuga, uriya naza gusama kandi koko abasha kubona umwana, ndetse n'umwana amwita Samweli. Birumvikana yagize ibyishimo byinshi, sinakubwira ko nawe abyaye kubera ko rwa rubwa nta gisebo yari afiteho sosiyete yamubonagaho, noneho cyari kirangiye. Ana rero abona ko ibyo byose ari Imana bimukoreye, nibwo avuze ati nta kundi rero burya umutima udashima uhina amaboko y'abagiraneza, nawe aterera imisozi asubira mu ngoro. Nk'uko twabyumvise mu isomo rya mbere twasomewe, ashyira heri wa mwana mu biganza bye, ati ni ka kana nanjye wa mugore wabaga naza kugutakira umufashe isengesho umugeze ku Mana, none isengesho ryanjye ryarumvishwe Tereza umwana Yezu mutoni w'Imana nyir'ubuzima, Tereza w'impuhwe nyinshi shusho y'umutima w'urukundo, Tereza ngwino dusiga uburanga kuko natwe turagukunda. Tereza nawe uyu munsi tumwumvise ko agiye gushimira Imana muri ya ndirimbo nayo yaririmbye ati umutima wanjye urasingiza Imana kubera ko Imana nyine ntabwo ikora nk'abantu, ariko ntabwo ari uko aba ari ibitangaza, ntabwo ari iki atabwo n'andi biyoroshya bicisha bugufi bamwe bisuzugurwa, Imana irabatora ikabakomeza ikabagira abantu baremewe. Aya masomo yombi icyo twayigiraho mbere na mbere ni ukurangwa n'ibyishimo nk'uko twabivuze, ariko tukabona ko n'ibyo byishimo biraharanirwa, nta handi bituruka ku Mana,
nituramuka natwe twifuza ko tuzagira ibyishimo by'igihe cyose nuko tuzakera igihe cyose kujya twumva ko nta handi twakura ukubaho kwacu twakura ejo hacu heza uretse kujya dushyira Imana mu mwanya wa mbere akaba tuzadushyira nk'uko Ana yabigaragaje kandi turamuha ko tugiye mu by'Imana Imana nayo izajya mu byacu. Byongeye kandi ikindi twigamo si ukugira ngo n'ibyishimo gusa ni nuko n'ibyo byishimo twagiriwe ibyo byiza twagezeho tugomba kujya natwe duhaguruka tukajya gushimira abo bose Imana yifashishije ngo ibashe kutugeraho. Aba mbere dushimira rero ni ugushimira Imana ubwayo kuri ya nayishimiye ajyana ka kana yari yarabonye ajya kugatura Imana. Uriya mara yishimiye aririmbira Imana indirimbo y'igisingizo kirata ku byiza Imana yamukoreye n'ibindi ikomeza gukorera abantu bose. Ni ukuvuga ko rero nanjye nawe buri wese uri hano afite byinshi Imana yamukoreye kandi kimukorera ahubwo ikibazo cyacu ni uko tubikorerwa ntitubibone cyangwa twanabibona ugasanga umuntu ariturije birangiye aho ngaho. Muri ukuri gusoza umwaka wacu w'amashuri nako gusoza igihembwe cya mbere ni umwanya tubona twe nk'abanyeshuri nk'abarezi ndetse n'ababyeyi barera muri kino kigo turabona natwe dushimira Imana uko yaturinze muri kino gihembwe. Harimo ibibazo bitandukanye ariko twajya tunabonamo n'ibisubizo ku bundi buryo. Umuntu avuze ngo kuva yatangiye igihembwe kugeza kuri iyi tariki byose byagenze neza n'imvura ntiyamunyagiye n'icyono nticyabaye cyinshi ntasenda ntiyarwa n'ibindi bitandukanye nta muntu udafite akantu na kamwe yenda katamushimishije. Ariko byose nyine dushobozwa byose na Kristo dutera imbaraga niyo mpamvu kuba twarihanganiye ubwo bunyerezi tukihanganira iyo mvura tukihanganira ko wenda saa sita twariye ntiduhage tukihanganira twayenda badukosoye ko twakosheje tukihanganira iki byose byose ntabwo twabishobojwe n'imbaraga zacu ahubwo n'Imana yabidushoboje. Niyo mpamvu natwe tugomba kuri uyu munsi no guterana tukayishimira kuri icyo gikorwa yadukoreye cyo kuba yaturinze ikadufasha tukaba tugeze kuri uyu munsi wo gusoza amasomo yacu. Si ibyo gusa kandi n'umwanya tubonye wo kumva ko gushimira Imana nyabyo si ukuvuga amagambo menshi kuko no kugira umutima ugerageza kugororokera Imana. Icyo cya mbere Imana ikunda nimba koko tuzi ko Imana yagiye mu buzima bwacu ikadukoreye igitangaza icyo Imana yifuza ko kizagaragaza ubwo buntu bwabo ko twabubonye ni uko natwe tuzakera kuba abana beza tukaba dutera igihe cyose gusa nayo. Nibyo rero na Mutagatifu Tereza mwiragije umwana Yezu umurinzi wanyu nawe nk'umwana mutoya yabyibutse akunda Imana bigera nubwo ajya kwegura ubuzima bwe Imana yose Imana aberaho n'imibonano kujya asabira abantu bose. Natwe uwo mpaherwa hano muri kino kigo numva intumbero yacu si iyindi ni uko mu byiza Nyagasani dukorera turaho kujya tumushimira kandi ishimwe n'ikuzo si irindi ni imitima itunganye ni ukuba abantu bayigororokeye ni ukuba abana beza nituramuka tugendeje gutyo natwe rya sengesho ryacu nk'irya Ana nk'irya Mariya natwe zarifite agaciro bityo dutangije ubundi Nyagasani azatwongerere ibindi byinshi tumusabye tugiriye nyine ko yihura n'ibyo yaduhaye twabimushimira. Nyagasani Yesu abane nawe. Thank you.
muvandimwe nimusabe kiriya gitambukanye. Thank you.
Gatanu.